sport imanuye nde abagore namwe bagabo nshuti bavandimwe ayayayaya uyu mukinnyi nta wundi bamwita Yusufu Ali Kagoma afite imyaka 27 n'umukinnyi ukina hagati mu kibuga akaba akinira ikipe yitwa Singida Big Stars akaba ari umukinnyi kabisa ara mu gihugu cya Tanzania reka mbere uwitwa Serumogo ku ruhande rw'iburyo byaranze bitangiye kwanga kabisa muri sezo imyaka itangiye kuba myinshi bora Serumogo imyaka afite ntabwo izwi niyo umurebye rwose niyo umugani akakubwira uyimuvandimwe rwose w'umusilamu asuma kuko ruvumbu nta musimbura yasize by the way ruvumbu nabonye sinzi niba rwose mwabimenye nkomeje kuri ruvumbu mpita mbyibuka ruvumbu ekipe ya Vita Club yamaze kubona uburenganzira uvuye muri FIFA bubemerera ko eretse nzinga ruvumbu malgré y'ibihano yahawe na Ferwafa by'amezi atandatu azemerwa gukina muri sezo rwose imikino ya playoffs murabizi Lorenzo M4 twongeye kuba ikaze kuri chaîne yanyu rwose nk'abanyarwanda mukunda cyane kubera ko niho honyine musanga amakuru y'imikino aryoshye kandi agezweho ubu ngubu mbazaniye murera Rayon Sports yatangiye mu by'ukuri kwitegura isoko ryo kugura no kugurisha abakinnyi murabizi ko Rayon Sports ifite abakinnyi batandatu honyine bafite amasezerano azakomeza na sezo itaha uretse kongera amasezerano y'abakinnyi bahari bahangayikishijwe cyane no kugura abandi bakinnyi bashya mu bakinnyi bagomba kugura harimo Mukaseri nimero 6 ugomba gusimbura Aruna Musa Majaliwa wanza kazi Aruna Majaliwa wanze gukina Aruna Musa Majaliwa mu by'ukuri waraneye Rayon Sports kuko agomba kugenda uko byagenda akose nguko rero uyu mukinnyi mbazaniye yitwa nde aturutse mu kiye gihugu ugiye kubyumva hano by the way Nima nakorera video kuri resto bar yitwa Sakura Savor. Sakura Savor ni hano za Kacyiru kabisa hafi rwose yaho ambasaderi wa Amerika yahoze atuye munsi gato ya Minagri ka gahanda kagana n'umuri Kacyiru kari munsi kabegaca kuri village urugwiro munsi ya village urugwiro kuno. Niho rero nimukorera ikiganiro na hano haba kabari haba resto ha ibintu byose ama outside catering abantu bakeneye kuzajya barira kuri office abantu bakeneye ko babagiye muri ibyo kurya batekere ibirori n'ubukwe n'ibindi byose kabisa ni muri Sakura Savor aba promotion ya byeri ameze neza cyane ni ibintu byose sana nuko rero reka mbazanire ekipe yitwa Rayon Sports murera nyibabwire mbabwire iyi transfer imwe iremereye bazubakiraho na sezo itaha 2024-2025 ni Rayon Sports ni murera ibintu bizabiryoshye cyane sana muze mure buryo akora makurusha muze mure buryo turimo turakora ibiganiro kuri Lorenzo Mf muze rwose muze mushungere ariko ntimusakuze mpfa kudasakuza okay aba nabana baza kureba buryo turimo turakora ibiganiro muze mumpobere sha muze mumpobere kuri Lorenzo Mf murabona iyo tuvuga makuru muvuga ngo Lorenzo Mf Lorenzo Mf tupandani Aye ngamugende mushungerere hari ya gato mbanze vuga makuru muragaruka mukanya gato cyane aba nabana nyine bakunda Lorenzo M4 barimo bitemberera bakangiraho nimbona ko ibiganiro ibintu bimeze neza cyane Rayon Sports rero gahunda zimeze gute muri rusange uyu mukinnyi igiye gusinyisha mu kwezi kwa gatandatu nta wundi no mukinnyi w'umunya Tanzania babita ba defensive midfielders cyangwa se abakinnyi bakina hagati mu kibuga ariko abasana bakumira ibitero bigana mu izamu yego ni bamwe barinda ba myugariro babita bakaseri babita abanomero 6 Rayon Sports murabizi yari mufite rwose mwiza cyane witwa Aruna Musa Majaliwa ariko Majaliwa yaravunitse amaze no gukira kugaruka mu kibuga ntibyagenda neza ntabwo ndi ubigaruke kuko iyo mbivuze abantu bahita bambwira ngo Lorenzo ibintu uvuga ngo Majaliwa ngafite ibazo byagize ngo kukingo mugamira ruhande rwe kuri Rayon Sports oya ntabwo nshaka kubyinjiramo neza ariko icyo tuzi turakizi imvune ya Majaliwa nyuma yo gukira n'uburyo yivuje mu by'ukuri ntabwo yigeze agira kuhaje ukomeza kugaruka mu kibuga nk'abandi bakinnyi Rayon Sports rero izamusimbuza mu mpeshyi buryo ufite umukaseri mwiza wakubakiraho ba Kevin wakubakiraho abandi ariko udafite nimero 6 mwiza ntabwo bikunda bafite kana mugeroje azongera amasezerano ahagume ariko azaba ari umusimbura mu by'ukuri
Rayon Sports imanuye nde abagore namwe bagabo nshuti bavandimwe ayayayaya uyu mukinnyi nta wundi bamwita Yusufu Ali Kagoma. Yusufu Ali Kagoma afite imyaka 27 n'umukinnyi ukina hagati mu kibuga akaba akinira ikipe yitwa Singida Big Stars. Akaba ari umukinnyi kabisa ara mu gihugu cya Tanzania. Reka mbarebere profile mabwire utuntu dukeya mbere yuko mbabwira andi makuru mu byukuri na gahunda zose zerekeye umukinnyi witwa Yusufu Ali Kagoma. N'umunya Tanzania, n'umukinnyi ufite imyaka myiza mu byukuri yo gukina, n'umukinnyi wakinnye umupira mu byukuri uhagaze neza cyane. Anayitwa Yusufu Ali Kagoma. Yusufu Ali Kagoma bareyo ni mu mwakire n'umukinnyi mwiza cyane mu byukuri. Muri video yabanje nababwiye gahunda zo muri APR FC mabwira ko bashaka rutayizamu wo kuza gusimbura Victor Mbaoma cyangwa se kumwunganira muri rusange. Ntabwo ndi sure niba Victor Mbaoma azahaguma cyangwa se niba azagenda, ariko APR FC irashaka rutayizamu. Rayon Sports nayo basana binjire ku isoko rimwe kandi biragaragara ko mu byukuri naho bazakuri mari noneho ngubu. Ntabwo hazaba harimo ubusumbane hagati ya Rayon Sports na APR cyane mu mari, kubera ko APR FC nayo irimo iragerageza kuba ekipe idashingiye kuri Ministry of Defense Minadef cyane. Iyi miragereza kuba ekipe ishobora kuba yabona izindi source of revenues, donc handi hantu yakura amafaranga hatari muri budget y'igisirikare cy'u Rwanda. Barimo baragerageza gushaka uburyo babona amafaranga amafatanya bikorwa bafite azamu itanga amafaranga make, ariko hari deals hari mu byukuri zo kuzamura ubushobozi bw'amakipe yo mu Rwanda akomeye hagarariye u Rwanda ku ruhando mpuzamahanga. Babyita empowerment, donc kuzamurira ubushobozi mu buryo bw'imari amakipe aheshishema igihugu. Ni ekipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APR FC. Iyo tubibaze neza sindi bisubiremo, dusanga aya makipe ashobora kuzamura amafaranga arenga miliyoni 500 z'amafaranga y'u Rwanda aturutse mu mushinga wa Visit Rwanda. Ashobora guca muri Rwanda ya, ashobora guca muri RDB, ariko aya mafaranga azaboneka uko byagenda kose. Rayon Sports rero ahantu wa mbere itekereza ifite intege nke, of course imyanya myinshi bafite intege nke kuko nahari abakinnyi bazasabwa kongerwa amasezerano, ariko ahantu ifite intege nke hakomeye ni umukinnyi hagati mu kibuga nomero 6 umukaseri. Niyo mpamvu rero mu gutekereza umukinnyi umukaseri mwiza, sezo igiye kurangira bagiye mu gihugu cy'u Burundi bazana uwitwa Aruna Musa Majaliwa. Imikino mike yakinnye akinira Rayon Sports muri sezo yari umukaseri wa mbere mwiza muri iki gihugu cy'u Rwanda. Yewe n'uwitwa Tadeo Rwanga ntiyari kuri urwo rwego, yari mwiza cyane uyu muhungu witwa Aruna Musa Majaliwa, ariko yahise agira ikibazo cy'imvune, rehabilitation ntiyagenda neza kuko yanze kwivuza mu buryo navuga bufatika, yanze kubagwa ikibazo cy'agatsinsino yari yagize, ashaka gukira mu buryo buhutiyeho ariko uburibwe burakomeza. N'igihe akize aza kugira conference na Rayon Sports bijya mwitangaza makuru, Rayon Sports iramuvuga nawe arayivuga. Mu byukuri murabiza uburyo yajya mu gihugu cy'u Burundi, Rayon Sports itabizi idafite traces itazi uburyo yagiye, navuga ko yarakoroganye cyane uyu muhungu witwa Aruna Musa Majaliwa. Bagiye mu gihugu cya Tanzania rero uyu Yusufu Ali Kagoma w'imyaka 27 kubera ko yavutse mu 1996 eshatu z'ukwezi kwa kane. Jesus. Uziko yavutse uyu munsi n'umukora ikiganiro. Wow. Anniversary ya Yusufu Ali Kagoma n'uyu munsi. Nibwo ndimo kumukora ikiganiro. Birahuriranye ntabwo nari mbizi. Ntabwo naje mu kiganiro mbizi ko uyu mediateur uje muri equipe ya Rayon Sports after anniversary uyu munsi ndimo kumukora ikiganiro. Yavutse kuri ku itariki 6 Mata 1996 afite imyaka 27. Yusufu Ali Kagoma bisobanuye ko ibaye 28, yego rwose ibaye 28 uyu munsi. Asoma sibyo buriya umuntu avutse 96 iyi tariki ivuze ngo yuje 28 uyu munsi. Ehe, ndumva mungana. Yusufu Ali Kagoma avuye muri ekipe ya Singida Big Stars ni hakina Rayon Sports yashaka kumutanga amafaranga menshi kandi bizakunda kwizaba yafite nta kibazo na kimwe. Ni umukinnyi mbona rwose wakinnye ku rwego rwiza kubera ko yanakinnye imikino ya CAF Confederations Cup, akina imikino ibiri, akina imikino 180, bisobanuye ko ni umukinnyi rwose mwiza muri ekipe akinamo.
indi myanya Rayon Sports irashakaho umukinnyi ni umwanya wa rutayizamu abari yo muratekereza Rayon Sports izashakira rutayizamu hehe umuntu wa mbere umunavuga umukomisioneri wa mbere ntabwo nabitaba aja kuko ntabwo baraba ku rwego rw'aba agents ko ntibabyize ariko nka Emi Fire wazanye aba ani Elijah n'abanyanigeria bose avana muri za West Africa n'abandi bakinyi bose hekereza ko afite akazi gakomeye ko ushakira Rayon Sports rutayizamu kubera ko ntabifite eh uwitwa Charles Bare ntari ku rwego rwa Rayon Sports agomba kugenda nyuma ya Charles Bare hari uwitwa Rudasingwa Prince umwana ukiri muto hekereza ko akwiye gutizwa akajya muri equipe abone umwanya wa ijoro gukena kuko amaze ku mukinyi nawe mukuru ntakira umwana kundesho n'imbaraga z'umubiri we mu byukuri uyu mujene witwa uyu musore witwa Rudasingwa Prince nekereza ko akeneye kujya muri equipe nka Bugesera equipe nka Mukura hanaza urumwanya wo gukina uhagije Rayon Sports ikeneye rutayizamu ntibaratangira kumushaka ariko arizo kwa mukeneye uwitwa Kadime Ndiaye azagenda na n'uyu munsi Rayon Sports iracyamuhenda hende ishaka kumutereta no kumureshya kabisa bamubwira bati waduhaye undi mwaka umwe ukadukinira ekipi zaza kugushaka ko tutazayigora ko nta kibazo ariko Kadime Ndiaye akavuga ati nubwo kugeza ubu ntarabone ekipe nzerekezamo muri sezitaha kaba narabaha amezi atandatu giye kurangira ariko amakipe yo muri Afrika agira ikintu kitwa grid ubururu udonke ikintu cy'ubuyuyu cy'ubururumba murumvikana mutire kango senyira umwaka ekipe niza nzagusubiza yo wampaye wenda nkungukireho makeye ariko ekipe yaza bigeta bihinduka ugasanga ekipe itangiye kumwifuzamo ntibarasinya amasezerano ugasanga ekipe irajwiciye miliyoni ijana kandi ari opportunity umukinnyi yariboneye yo kugenda kujya gukina ahantu heza ugasanga ekipe imwifuza ntishaka kugura do ntishaka gutanga amafaranga menshi ugasanga biragoye n'amakipe azavuga ngo ni test n'ukuza ukagerageza amahirwe ubundi ukaza ugakina hari amakipe buri abadakeneye no kugura umukinnyi akeneye gutestinga gusa Kadime Ndiaye ntihagirira rero amakenga akavuga ati shura kubaho umwaka umwe ekipe yaza mu kwezi kwa munane natangiye gukina mugatangira kwifuza ariko Rayon Sports igize Imana ikagumana Kadime Ndiaye cyabagikemutse mitima Isaac azaguma hari uwitwa Saimane Mabre umutoza Julien Mete yaramukunze cyane azaguma hari nta kibazo cya access centrale Rayon Sports ifite uwitwa Serumogo ku ruhande rw'iburyo byaranze bitangiye kwanga kabisa muri sezo imyaka itangiye kuba myinshi bora Serumogo imyaka afite ntabwo izwi niyo umurebye rwose niyo umugani akakubwira uyu muvandimwe rwose w'umusilamu asuma Serumogo umuzi kuva ryari muri za 2003 wamfataga nk'ikitegererezo kandi nayo nuri umwana Serumogo ari Omari rwose kubera kwa gikina ntabwo ushobora kubona kwa kuze cyane ariko rwose nabatangiye kubyumva iyo utekereje igihe Serumogo yatangiye gukina umupira ushobora gutekereza ko yahozeho ushobora gutekereza ko yahozeho byiteka ryose nuko ari mugufi cyera urumva cyera rega imyaka se yamenyekana gute urumva umuntu ufite imyaka irenga 35 cyera umwana ashobora kuvukira mu rugo ababyeyi ntibamwandikisha hatangira kuza ubukangurambaga bwo kwandikisha abana none umuntu ufite aka 33 ni nk'imyaka 40 se urumva yaravutse ryari yavutse ho muri 86 sibyo ra icyo gihe rero kubwa habyara imana imiyoborere urumva ntabwo ari meze neza kwango kumurenge ngo kuri se giteri kujya kwandikisha umwana ababyeyi bavukira babyariraga mu rugo ugasoma umwana ageze imyaka 10 bataramwandikisha cyangwa 15 murumva ko rero na Serumogo mu byukuri ari giye usanga atazi imyaka ye neza pe ngo ba Serumogo baharuna bakinye nkabo nyina amazi imyaka myinshi usanga umukinnyi imyaka yanditswe mu byangombwa azi na watari ya nyayo niyo mpamvu yavuze umuntu nyine ngo yaponyoye imyaka usanga nani kintu cyayimushinja kubera ko none se ni imyaka yanditswe ari 35 afite 45 ntabwo wamuhakanya gute se kandi ari imyaka iri muri official mu byangombwa aha barayiponyoye ni kubabyeyi mubyeyi nyine umunsi yakwandikishije ntiyabagazi n'abanditse n'imyaka n'icyo bizamara umwana usinya ka 15 bakandika ko yavutse uwo munsi kuko ari bwa mwanditse Serumogo rero imyaka itangiye kwigaragaza mu kibuga
ntabwo ntekereza ko akiri muri bakabiri beza muri iki gihugu kandi umwaka ushize wabonaga mu byukuri ari wanganye na Ombolenga Fitina ari ku bungubu no no muri equipe nationale ubona ko kuzongera kubona mu mwanya ntabwo bishoboka muri equipe nationale Serumogo nabwo azaba ari kuri level ya Rayon Sports zitaha icyo cyo rwose ni ikintu kigaragara biri obvious kandi nta musimbura afite Didier ntabwo ari kuri level Rayon Sports zagura nimero kabiri kuri gatatu ganijuru ubugingo ni sawa nta kibazo ishura kubona gatatu nacyo nibura ufite polyvalence kwakina no kuyindi myanya ariko gatatu Rayon Sports abahari bakina ufite ganijuru ufite ubugingo Hakim bakina rwose hanyuma rero muhagati mu kibuga niho navugaga nyine hazaza Ali Yusuf Kagoma w'imyaka 27 bagize imana bakagumana muhire Kevin ndetse na Kalisa Rashid byabatari bibi kabisa ubwo undi bakenera maybe yo gukina nko ku 10 bamubona bamugura bazakena mediateur ibyo rwose kuko ruvumbu nta musimbura yasize by the way ruvumbu nabonye sinzi niba rwose mwabimenye nkomeje kuri ruvumbu mpita mbyibuka ruvumbu ekipe ya Vita Club yamaze kubona uburenganzira uvuye muri FIFA bubemerera ko eretse nzinga ruvumbu malgré ibihano yahawe na Ferwafa by'amezi 6 azemerwa gukina muri isezo rwose imikino ya playoffs murabizi muri RDC bakina amatsinda championnat iba mu matsinda ariko nyuma hagakinwa playoffs kugira ngo hamenyekane amakipe atwara igikombe n'amakipe amanuka uyu rero bakunda kwita Boyka Machine kamdebe izina nabonye rwose mu itangazo amakuru barimo barandika bamwita hariya muri RDC ruvumbu rwose azakina ekipe ya Vita Club rwose barabyinira ku rukoma kuko FIFA yamaze kubasubiza rwose aho burenganzira bari bararekana myavuga bati igihano yaherewe mu Rwanda ese nta kuntu mwadufasha ruvumbu akaba yakini season ruvumbu rero rwose bamaze kumwemerera gukina ndabona rwose hani nkuri ivuga ngo urge grande annonce officielle la FIFA répond favorablement à la demande d'enregistrement de héritier Luvumbu FIFA rero yamaze gusubiza équipe ya AS Vita Club équipe yambari cyatsi n'umukara babasubiza rwose ku busabe bwa bwo kwandikisha Luvumbu akabakinira muri sezo uyu Luvumbu rero mu byukuri bamaze kubimenyesha Vita Club yamaze kubimenyesha Lina Foot akaba ari championnat hariya muri Congo muri RDC federation of course uyu Luvumbu rero yahagaritswe gukora transfer yariyo yose mu gihe cy'amezi 6 ariko rwose Vita Club yamaze kwemererwa kumwandikisha hariya bamwita ngo ni tetu national Boyka Luvumbu ngo ni tetu national Boyka machine Luvumbu nzinga uyu nguye rero mu byukuri kuri FIFA Connect ubu nguye yemereye kwandikishwa n'ikipe ya Vita Club akabakinira iyi sezon mu byukuri itararangira akaba yateri iyi sezon mikino ya playoffs arero namakuru ariko Rayon Sports yo kurundi ruhande izakenera gusimbuza ruvumbu izakenera kuzana nimero 10 ufite experience ufite ya mashoti ushobora gufasha ekipe ku mikino ikomeye ruvumbu yari ikintu kinini cyane muri Rayon Sports kuko yatsindaga ibitego byinshi yatsindaga ku Franziza yari umukinnyi ukomeye cyane ntegereza ko na mbere yuko agenda yari umwe makinnyi niwe ari umukinnyi mwiza niwe ari MVP muri shampiyona y'umupira w'amaguru mu Rwanda wagira Kevin wagira wagura nimero 6 wagira Sokisogar Kalisa Rashid uko byagenda kose Rayon Sports zakenera umukinnyi mwiza nimero 10 ubona undi mwanya igomba gushaka umukinnyi wo kugura Rutayizama zakenerwa aba winga nta muwinga numwe mwiza Rayon Sports ifite yaba Arsene Tuyisenge tuguma sumu winga mwiza ku rwego rwa Rayon Sports uretse na Rayon Sports buri Arsene na Haji muri championnat yo mu Rwanda nta biragoye kubona equipe ifatika babanzamo Tuyisenge Arsene na bugingo Apriton na Haji iraguha simbone equipe rwose abakinnyi babanzamo hano mu Rwanda mu kiciro cya mbere urareba nka equipe nka Etoile de l'Est Etoile de l'Est ni equipe yatayisha abanyamahanga batatu babahanga cyane Nemesis Sunday Sadik Sule ndetse n'urabita nibari Igwevo
ewan kandi ubwo yatware dorese ne equipe giye kumanuka ari kwirebye ubusatirize ifite n'umupira bakino ubona ko biri ku rwego ruhambaye Rayon Sports izakina rutayizamu izakina n'abawinga izakenera abakinyi benshi Rayon Sports ishobora kuzakenagura abakinyi batari munsi y'abarindwi bashya ubundi kongera amasezerano abezi ifite nakazi gakomeye ko gukorwa muri navuga muri transfer window igiye kuza sezo igiye kurangira harabura imikino 5 gusa umukino Rayon Sports irakina ku munsi wo kwa gatanu barakina n'ikipe ya Etenser bazakina kwa gatanu ra bazakina kwa kane kanongere verifier neza singo ndakuvuga ibintu nari sure Rayon Sports izakina na n'ikipe Etenser kwa kane izakina kwa kane nibwo izakira ikipe Etenser nimara gukina uyu mukino hazaba sigaye imikino 4 sezo urumva yarangiye mu byukuri n'ukwezi n'impera z'ukwezi kwa kane n'impera z'ukwezi kwa gatanu sezigaye tirangira kikome cy'amaro baracyafitemo challenge yo gukina n'ikipe ya Bugesera imikino yombi kuri finale bagahura n'ikipe za Roko kagati ya Gasoge na Police mu gihe bahagera baramanaginga na squad bafite ariko akazi gakomeye cyane niba ikipe igomba gusohoka bazagakora muri transfer window igiye kuza reka turere uko bizagenda muri ekipe ya Rayon Sports ariko musigana izina rimwe nababwiye ryitwa Yusufu Ali Kagoma no mukinnyi Rayon Sports yifuza cyane kandi igiye kujya mu biganiro ndetse yiteguye gutanga amafaranga menshi ndetse mu kinyi ngomba kubanza gukora amererugura abana bakinnyi president Jean Fidèle yarabivuze ko ari gushaka umuyobozi ushinzwe iby'umupira w'amaguru bamwita directeur sportif cyangwa se directeur wa sport muri ekipe ya Rayon Sports kuko urabona ko president Jean Fidèle ntabwo ibintu byose yabikora ngo bikunde hari ibyo akora bya administration yes akabikora neza ariko hari ibikeneye gukorwa n'abanyamupira ko gushaka abakinnyi gukora n'aba agents bagurisha abakinnyi gushaka abatoza beza maybe nibindi bigiye bitandukanye kudiringa nibyo mu kibuga mbese ibyo rero bikeneye umuyobozi wabyo utari Jean Fidèle Jean Fidèle akaba president w'umuryango wa Rayon Sports ndetse na president wa Rayon Sports Football Club ubundi bindi by'abanyamupira bigakorwa n'abanyamupira Rayon Sports ikongera igakomera ikaba murera voilà ntabwo ndi kuvuga byinshi reka mbisubikira hanga ubwo ku munsi weje turongera mudusange hano kuri Lorenzo Info niba ukora ikiganiro urebe ikiganiro cyacu turakora subscribe ntabwo ari byiza ntabwo biri fair ikiza nuko abireba ariko nawe urumwe muri twe niyo contribution twagusaba kubera ko kuri ibiganiro byacu n'ubuntu soneye ko rero icyo wadufasha nawe ku recognition no kuduha morale ibiganiro dukora no guha gaciro investment dukora ngo production tuyikore nuko ra subscribe ukaduha ama commentaire meza twankuraja ukakora like ukana sharinga kuri bagenzi bawe bashimire kandi mifurizo bye byiza y'Lorenzo Info nitwa Lorenzo Christian musanga mfura bye bye.